You know my people, umuhanzi bita King Boy yahatwitse ubwo yarari. Umuhanzi bita King Boy nyirishego arangije avuga tureka nshyire hanze indirimbo ndi kumwe n'umukecuru bita Everine bashyira indirimbo hanze bita Icyanga. Icyanga yashajije imbuga nkoranyambaga za hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. You know uyu rero King Boy akemura gushyira indirimbo hanze yasajije imbuga nkoranyambaga abantu barumirwa aravuga ngo ibi ni ibiki hashyira indirimbo hanze irimo porono ngira ngo murumva ko ibintu byari byasaze imbuga nkoranyambaga King Boy yasajije ariko King Boy cyo nababwira ku buzima bwe bwite ni umuntu ukunda kuvuga cyane cyase ni umuntu ukunda umunwa we yawugize nka shikarete murumva ko ari umuntu ukaze cyane amakuru mbazanire nuko yasohoye indirimbo yitwa Tomato yafatanyije n'umukecuru bita Everine ngira ngo abantu bakomeje kujya batubaza ku mbuga nkoranyambaga zacu batubaza se bimeze bite uyu King Boy awugiye mu biki King Boy akimara kubona kuri Instagram bita The Cat Babalao akivuga ngo baba bafatiye cyahita sohora indirimbo bita Feza bye bye sawa.